Neza none nongeye kubaha ikaze kuri YouTube channel yacu ku isomo rya munani kuri level ya B1. Muri iri somo tugiye kurebera hamwe icyo twita N-Deklination. Yego, icyo bita N-Deklination. Lektion 8, N-Deklination ni ukuvuga ngo ni impinduka zigenda ziba mu magambo, yego, hanyuma ayo magambo akagenda yiyongeraho na, yego, ayo magambo rero tuyita weak nouns cyangwa se amagambo yoroheje, niko twabyita mu Kinyarwanda, amagambo yoroheje. Ayo magambo rero niyo agenda yiyongeraho na bitewe n'aho yakoreshejwe. Yego, ingero: Im Urlaub habe ich einen Studenten kennengelernt. Ni ukuvuga ngo mu kiruhuko namenyanye n'umunyeshuri. Ni ukuvuga ngo mu kiruhuko nahuye n'umunyeshuri turamenyana. Yego, namenyanye n'umunyeshuri. Der Arzt spricht mit einem Patienten. Mit einem Patienten ni ukuvuga ngo muganga ari kuvugana n'umurwayi. Er hat dem Kunden sein Geld zurückgegeben. Ni ukuvuga ngo yasubije umukiriya amafaranga ye. Er hat dem Kunden sein Geld zurückgegeben. Yasubije umukiriya amafaranga ye. Yego, muri Akkusativ: Kennst du den neuen Nachbarn? Uzi umuturanyi mushyashya? Ni ukuvuga ngo der Nachbar ihita ihinduka den Nachbarn. Ni ukuvuga ngo twongeraho iki? Twongeraho na inyuma. Ich suche den Journalisten. Ndi gushaka iki? Umunyamakuru. Ni ukuvuga ngo der Journalist ahinduka den Journalisten. Muri kubona ko hano twongeyeho e na na. Muri Dativ: Sie spricht mit dem neuen Nachbarn. Ari kuvugana n'umuturanyi mushya. Kannst du bitte dem Journalisten helfen? Ushobora gufasha umunyamakuru? Tuze muri Genitiv: Die Kinder des neuen Nachbarn sind frech. Ni ukuvuga ngo abana b'umuturanyi mushyashya ni beza. Sag mir bitte den Namen des Journalisten. Mbwira izina ry'umunyamakuru. Yego, ni ukuvuga ngo Lebewesen mit Endung e, ni ukuvuga ngo ni amagambo asozwa na e. Icyitonderwa tugomba kumenya ni ukuvuga ngo N-Deklination ikorwa ku magambo y'igitsina gabo gusa. Biri kumvikana? Ku magambo y'igitsina gabo gusa cyangwa se masculine niho dukora icyo twita N-Deklination, ariko hakaza icyitonderwa ku magambo amwe n'amwe atari masculine, ariko muri rusange bikorwa ku magambo ari masculine gusa. Rero amagambo ari masculine asozwa na e, uku niko tugira ute? Tuyadeklina. Muri Nominativ nta gihinduka. Yego, muri Nominativ ntabwo dukora Deklination. Deklination tuyikora muri Akkusativ, Dativ na Genitiv. Yego, amagambo y'abantu cyangwa se amazina y'abantu, yego, asozwa na e, ayo mazina akaba ari masculine. Ni ukuvuga ngo rero ayo mazina yose tuyakorera N-Deklination. Muri Akkusativ: den Kollegen. Dativ: dem Kollegen. Genitiv: des Kollegen. Ni ukuvuga ngo kandi amazina y'ibihugu, yego, asozwa na e tuyakorera iki? N-Deklination. Den Chinesen, dem Chinesen, des Chinesen. Amazina y'inyamaswa, yego, ariko ari masculine asozwa na e nayo tuyakorera Deklination. Den Affen ni inkende, den Affen ni inkende, dem Affen, des Affen. Ni ukuvuga ngo aya magambo n déclinazione ni yayo ibisa n'ubwinshi bwayo. Urugero, der Kollege, ubwinshi n'ubundi ni die Kollegen, ariko muri kubona ko na Genitiv yayo ni den Kollegen cyangwa se dem Kollegen cyangwa se des Kollegen. Muri kubona ko ubwinshi bwayo buba busa na n déclinazione ni yayo. Yego, izi ni izindi ngero z'aya magambo aba asozwa na e: der Experte, der Junge, der Kunde. Aya ni amazina ahagarariye abantu, ahagarariye Nationalitäten cyangwa se ibihugu: der Chinese, der Russe und der Pole. Pole ni Polandi, der Russe ni Uburusiya. Der Affe, der Bulle, der Hase. Yego, Nomen mit Endung and, ant, ent und ist, amazina y'igitsina gabo cyangwa se ari masculine afite iyi misozo, nayo tuyakorera Deklinationen. Urugero, den Praktikanten, den Praktikanten, dem Praktikanten, des Praktikanten. Uyu ni umuntu uba uri gukora icyo twita stage mu Kinyarwanda. Yego, tukaza ku magambo asozwa na ent: den Präsidenten, yego, dem Präsidenten, des Präsidenten. Ni ukuvuga ngo aya magambo aba afite imisozo, yego, twongeraho e na na. Yego, hano twongeraho e na na bitewe n'iki? Bitewe n'uko asozwa n'iyi misozo turi kubona aha ngaha. Rero twongeraho e na na. Yego, izi ni izindi ngero zayo: der Musikant, der Elefant, der Laborant, der Absolvent, der Produzent, der Student, der Journalist, der Tourist, der Sozialist. Ni ukuvuga ngo aya yose twongeraho e na na iyo dukora n déclination. Tuze ku magambo aturuka mu Kigiriki asozwa na og na at cyangwa se n'ayandi. Yego, urugero, den Biologen, dem Biologen, des Biologen. N'ubundi yasozwa na e twongeraho na gusa, ariko yasozwa na at tukongeraho e na na: den Demokraten, dem Demokraten, des Demokraten, der Architekt, der Architekt, den Architekten, dem Architekten, des Architekten. Yego, izi ni izindi ngero z'ayo magambo cyangwa se z'ayo mazina: der Soziologe, der Soziologe, der Pädagoge, der Gynäkologe. Yego, aya ni amagambo aturuka mu Kigiriki ariko afite gender ya masculine: der Automat, der Diplomat, der Bürokrat. Andi magambo, urugero ni der Philosoph, der Philosoph, der Satellit, der Paragraph. Yego, aya ngaya nayo tugenda tuyadeclina nk'ariya tuvuyeho. Yego, Ausnahmen. Ausnahmen ni ahantu hari imyihariko. Ausnahmen, exceptions, ahantu hagiye hari imyihariko. Urugero, ku ijambo Herr. Herr risobanura umwami, Lord. Yego, ni umwami nk'uko tubisoma muri Bibiliya, bitandukanye na König, umwami wa hano ku isi, icyo twita Lord mu Cyongereza. Ni ukuvuga ngo iyo turi declina, yego, hari aho dukora icyitonderwa. Urugero, muri Akkusativ ni den Herrn, ni ukuvuga ngo twongeraho na bisanzwe. Muri Dativ ni dem Herrn, twongeraho na bisanzwe. Hanyuma muri Genitiv ni des Herrn. Muri kubona ko hose tugenda twongeraho na. Ariko iri jambo mu bwinshi bwayo, twabonye ko andi magambo ubwinshi na n déclination biba bisa, ariko rino jambo ryo mu bwinshi ni die Herren. Muri kubona ko bitandukanye. Mu gihe déclinazione twongeraho na gusa, ariko mu bwinshi twongeraho e na na. Ni wo mwihariko iri jambo rifite. Tuze ku rindi jambo, der Name, izina. Muri Akkusativ ni den Namen, muri Dativ ni dem Namen, hanyuma muri Genitiv ni des Namens. Muri kubona ko twongeraho na na s. Uyu ni umwihariko w'iri jambo, ni des Namens. Yego, aya ni andi magambo afite imyihariko. Urugero, umutima. Ubusanzwe iri jambo das Herz, das Herz riri neutrale. Iri ni ryo jambo ryonyine riri neutrale rikorerwa icyo twita N-Deklination ryonyine, das Herz. Muri Akkusativ ni das Herz, nta n twongeraho. Hanyuma muri Dativ ni dem Herzen, muri kubibona twongeraho e na na. Muri Genitiv ni des Herzens, des Herzens, twongeraho e na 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 s. Yego, ndabashimiye cyane. Mukande subscribe, hanyuma musangize inshuti zanyu izi video. Icyifuzo, ikibazo cyangwa igitekerezo, mucyandike hasi muri comment kugira ngo twigane Ikidage mu rurimi tubasha kumva rw'Ikinyarwanda. Tschüss, auf Wiedersehen.